Yesu, ndagushimiye igitondo cyiza, ndagushimiye imbabazi zawe, ndagushimiye ubuntu bw'Igorogota, ndagushimiye amahoro utanga, ndagushimiye ibyiringiro, ndagushimiye ko udukomeza, ndagushimiye igitondo nk'iki, ndagushimiye ubuntu bwo gutangira icyumweru, ndagushimiye ko turi bazima, ni wowe ubiduha, ni wowe udushoboza, ni wowe utubashisha. Ndagushimiye Mwuka Wera w'Imana w'umuriro. Muri iki gihe twibuka Pantekote, muri iki gihe tuzirikana ko Umwuka Wera w'isezerano twamuhawe ari muri twe, abana natwe, kubera ko Imana Data iri mu ijuru, Yesu ari mu ijuru, ariko Umwuka Wera w'Imana we ari muri twe, agendana natwe, abana natwe. Haleluya, haleluya! Ni ubuntu butangaje. Umwuka Wera w'Imana udusubiza mu mwuka tugahumeka, uvugira muri twe, ugendana natwe, ukorana na buri wese. Ukwemereye murakorana, ukugize inshuti umugira inshuti. Iyo tuguhamagaye tukubwiye ngo udufashe, uradufasha, kubera ko twaguhaweho umufasha kandi waratwemeye. Ndabigushimiye iki gitondo uganze, iki cyumweru gitangiye uganze. Yo, turagushimiye ubuntu bw'umunsi, uburinzi, imbabazi zawe mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Ushimwe. Ndasenze ngo uyu munsi ntabe ari twe, Mwuka Wera w'Imana, ahubwo izina rya Yesu rihabwe icyubahiro, ahubwo izina rya Yesu rimenyekane, ahubwo izina rya Yesu ryamamare, ahubwo izina rya Yesu rigere hafi na kure, ahubwo izina rya Yesu rishyireho ibitari biriho, izina rya Yesu abapagani bahinduke. Izina rikomeye twahawe ngo mu isi no mu ijuru ngo nta rindi zina ryaha abantu gukirizwa muretse izina rya Yesu. Turagushimiye Mwuka Wera w'Imana. Ibyo byose ni wowe ugenda ubiduhishurira, ibyo byose ni wowe utuma tubimenya, ibyo byose ni wowe utuma twunguka ubwenge muri byose. Urakoze Mwuka Wera w'Imana. Haleluya, haleluya, amena, amena. Yarazutse Yesu, haleluya! Yarazutse, yarazutse Yesu, haleluya, haleluya! Yarazutse Umwami, haleluya! Yesu yarazutse, yarazutse Yesu Kristo, haleluya! Umukiza wanjye yarazutse, yarazutse Yesu, haleluya! Yarazutse Yesu, yarazutse, yarazutse Yesu, haleluya! Yarazutse Umwami, yarazutse, yarazutse Kristo, haleluya! Yarazutse, yarazutse, yarazutse Yesu, yarazutse Umwami w'abami, yarazutse. Mariya yaramubonye, yarazutse. Nanjye naramubonye, yarazutse. Yesu ari muri njye, yarazutse, akorana nanjye, yarazutse mu buzima bwacu. Yesu yarazutse, haleluya, haleluya! Yesu Umukiza yarazutse, haleluya, haleluya! Komera Umwami w'abami amashyi, komera Yesu wazutse amashyi, komera Umukiza wacu amashyi. Haleluya! Yarazutse, ni muzima, ni muzima, ni muzima. Yesu ariho, ni muzima. Yesu ni muzima, yasubiye mu ijuru, yatwoherereje Umwuka Wera, ni muzima, yaramuduhaye, ni muzima. Umwami ariho, ni muzima, ntakiri mu mva, imva irarangaye, ni muzima. Komera Umwami w'abami amashyi, umusingize, yarazutse. Haleluya, haleluya! Turashimira Umwuka Wera w'Imana, we wazuye Yesu mu bapfuye. Yazuye Yesu ni Imana Data, yazuye Yesu kubw'imbaraga z'Umwuka We, yazuye Yesu mu bapfuye, natwe izatuzura. Haleluya! Iki ni kimwe tuzirikana, Umwuka Wera w'umuriro. Turacyasengesha umuriro, turacyagumya kwibuka Pentekote, Pentekote. Haleluya! Umwuka Wera w'umuriro. Reka dusome Yuda 1:20 kugera kuri 21. Yuda 1, igice cya mbere, umurongo wa 20 kugera kuri 21. Imana yacu ihabwa icyubahiro, Data wa twese asingizwe. Haravuga ngo muri Yuda igice cya mbere, umurongo wa 20 kugera kuri 21, aravuga ngo: "Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake mu byo kwizera byera cyane, musengere mu Mwuka Wera, mwikomeze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kirisito zisohoza ku bugingo bwanyu. Amen, amena." Ariko mwebweho bakundwa, urazi ko ukunzwe muri Yesu Kirisito. Turi abakundwa b'Imana, Imana iradukunda. Ariko weho mukundwa, ariko wowe mama Ebenezeri mukundwa, nawe ubyivugeho mu mazina yawe mukundwa, dukundwa n'Imana, turabatoranijwe. Ngo mwiyubake mu byo kwizera byera, mwiyubake mu byo kwizera byera cyane, ngo musengere mu Mwuka Wera, hareruya, mwikomeze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kirisito zisohoza ku bugingo bwacu, ku bugingo buhora, zisohoza ku bugingo buhoraho. Amen. Imbabazi z'Imana zisohoza he? Ku bugingo buhoraho. Amen. Data wa twese ashimwe. Ndagira ngo uyu munsi twitoze gusengesha Umwuka Wera w'Imana. Niba usenga mu ndimi, ubikore. Waragiriwe ubuntu bwo kuvuga mu ndimi, usengere mu ndimi, biragufasha, biraba biri kukubaka. Ngo mwiyubake. Abandi namwe mutarabasha kuvuga mu ndimi, nanone kandi namwe musenga, ubwire Umwuka Wera w'Imana aha kuzamure ku rundi rwego, cyangwa se usabe Imana kuvuga mu ndimi, irabitanga. Ugire iyo nyota, ugire icyo cyifuzo, uve ku rwego wari uriho ujye ku rundi. Mwiyubake mu byo kwizera. Umuntu usenga mu ndimi cyangwa se uvuga mu ndimi, ibintu nk'ibyo, ngo bimwubaka we ubwe, niko Bibiliya ivuga. Mu izina rya Yesu. Kuvuga mu ndimi ni kimwe mu kimenyetso kigaragaza ko umuntu ari mu Mwuka Wera w'Imana. Ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu ari mu Mwuka w'Imana. Rero ni byiza, birafasha. Ugize inyota ugasenga, ukabwira Umwuka Wera w'Imana akaguha uko kuvuga mu ndimi, nabyo ni byiza. Tuva ku rwego tujya ku rundi, tuva mu bwiza tujya mu bundi. Nubishobora ukaba uzifite, ubise usengere mu ndimi. Hanyuma rero n'abandi bataravuga mu ndimi cyangwa se batari bazi n'ibyo bintu, hari ushobora kuba ukijijwe vuba utabizi, mugire inyota, ubwire Umwuka Wera w'Imana ngo unyubake kandi umpe kuvuga mu ndimi, umpe kumenya ku ndimi z'Umwuka Wera. Umwuka Wera arabitanga, arabikora. Ugira iyo nyota, ugira icyo cyifuzo, Umwuka Wera arabikora, agakingura muri wowe, akarushaho kugenda yaguka, kugenda ashyiramo ibindi, kugenda yuzuza. Hareruya! Cyane ko turi mu kwezi ko kuzuzwa, kwezi ko kuzuzwa no gusenga. Hano rero muri Yuda bavuze ngo musengere mu Mwuka Wera. Hareruya! Turi gusengesha Umwuka Wera w'umuriro, umuriro w'Imana. Usengesha Umwuka Wera w'umuriro, ubwire umuriro w'Imana ukubake. Ngo ariko bene Data bakundwa, mwiyubake mu byo kwizera. Ubwire Umwuka Wera ngo nyubaka, nyubaka hari ahantu nasenyukiye, nyubaka hari ahantu abantu basenye, nyubaka hari ahantu ibintu byansenye, nyubaka, nyubaka, ubaka amaso yanjye hari ahantu yasenyukiye, ubaka Mwami amarangamutima yanjye hari ahantu yasenyukiye. Niyo mwuta Umwuka Wera w'umuriro, ngwino wongere wubake muri njye, wubakemo ibyiringiro, wubakemo icyizere. Uzi ko hari abantu batigirira icyizere? Uzi ko abantu bataye ibyiringiro? Ariko Umwuka Wera w'Imana w'umuriro iyo yaje agakuramo ibishaje, akavanamo ibyabomaguritse, akabiyora, akabita, hanyuma akubakisha amatafari mazima, akongera akatwubaka, agasubizamo imbaraga, agasubizamo agaciro, agasubizamo gukomera, agasubizamo ihumure, agasubizamo gukundwa, agasubizamo ibyiringiro ahari harabomaguritse muri twe, aho isi yadusenye, aho abantu bari baradusenye, aho ibihe byadusenye. Ibihe birasenya. Data wa twese. Kubw'imbaraga ze n'ubuntu bw'Umwuka Wera, yongera atwubake, atwubake. Ibyadusenye ni byinshi muri iyi si. Atwubake, kuko abantu benshi hari igihe amarangamutima aba yarasenyaguritse, yarabomaguwe. Kubera iki? Situation runaka, aho twabaye, ibyo twaciyemo, ibigeragezo, kugenda ubutayu igihe kirekire bituma umuntu arahasenyuka. Ariko turicara, tugasenga, tukabwira Imana ngo: "Mana, nyubaka, nyubaka." Dore kubera ko natinze kugira aha hantu, hari aho nasenyukiye, hari aho nasenyukiye mu bantu, hari ibyansenye. Ninyubaka. Ukicara ukabwira Imana ngo: "Mana, nyubaka." Uyu munsi reka tubwire Data ngo atwubake, atwubake. Dusengeshe Umwuka Wera w'Imana, dusengere mu Mwuka Wera. Hareruya! Umwuka Wera tumubwire ngo yongere atwubake, twikomereze mu rukundo rw'Imana. Tubwire Umwuka Wera ngo: "Mwuka Wera, dore ibiganza byanjye ngiye, bifate." Twongere, wongere tuvuge ngo: "Umwuka Wera w'Imana, ndi hano, wongere ufate, fata umutima wanjye, fata amaboko yanjye, fata umutwe wanjye, fata ibitekerezo byanjye, ni wowe nikomejeho." Ngo mwikomereze mu rukundo rw'Imana. Ubwire Umwuka Wera ngo: "Mu rukundo rw'Imana niho nikomereje." Tujye twumva urukundo rw'Imana, twumve urukundo Yesu yadukunze, kuko turi kwibuka kuzuka kwa Yesu Kirisito. Yesu iyo atazuka, uyu Mwuka Wera w'umuriro ntawo tuba dufite, ntawe duha dufite, kuko isezerano ryasohojwe ari uko azutse, nyuma y'uko azutse. Turashimira Yesu wazutse, turashimira Imana iyamuzuye mu bapfuye, akaba ari we mfura yo kuzuka. Hareruya! Kandi kuzuka kwa Yesu Kirisito kwatumye n'abari barakingiraniwe ikuzimu nabo bazamuka, Satani atongera kugira ijambo kuri twe, asiga ahubwo amukingiranye. Hareruya! Nyankunda kubwira abantu ngo: reba ibintu ducamo ubu ngubu, Satani aziritse, aramutse akinguye, aramutse ataziritse, ubu tuba tumeze gute? Tujye tubyibaza. Ariko turashima Yesu wasize amuziritse. Yo yo! Haleluya, haleluya, haleluya! Umwuka Wera, ngo musengere mu Mwuka Wera w'Imana, ngo twikomereze mu rukundo rw'Imana. Ibyo twabihawe na Yesu kubw'urukundo rw'Imana yacu. Data wa twese yubahwe. Ngo mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Kirisito Yesu zizasohozwa ku bugingo buhoraho, zisohoza ku bugingo buhoraho. Usengera ubugingo bwawe, amazina yawe arindwe. Umwuka Wera ari agumya aturinde, agumya dushoboze gukiranuka, kugenda dukunda Imana. Kandi uko nguko tugenda dukiranuka, Kirisito agenda atwubaka. Uko tugenda duharanira gukora ibyiza, Kirisito agenda atwubaka, Umwuka Wera agenda atwubaka, adusanasana. Uyu munsi ubwire Umwuka Wera ngo: "Nyubaka." Ahantu hose wasenyutse ni wowe uhazi. Ubwira Umwuka Wera ngo: "Nyubaka." Kandi wibuke ko Yesu agukunda, wibuke ko Imana igukunda, wikomereze mu rukundo rwe. Imana ishimwe, amen. Ndagushimiye Papa, ndagushimiye ko wampaye Yesu. Yesu warazutse, ndagushimiye kubw'imbabazi zawe n'ubushobozi bwawe n'imbaraga zawe nyinshi. Kuri uyu munsi utangiye icyumweru, iki cyumweru turasabye ngo twubake, wubake ahantu hose twasenyutse. Mwuka Wera utwubake, Mwuka Wera w'umuriro uze wubake ibyari byarabomaguritse, ibyari byarabaye amatongo muri twe, utwubake. Kandi dusengeshe Umwuka, dusengere mu Mwuka, tugendere mu Mwuka. Ye umwuka wacu uhura n'Umwuka Wera w'Imana, bifatane, binywane, bikorane. Kandi umwuka wacu wongere uhure n'umubiri wacu, amatwi y'umwuka ahure n'ay'umubiri, umutwe w'umwuka uhure n'umutwe w'umubiri, amaboko y'umubiri ahure n'ay'umwuka, amaguru y'umubiri ahure n'ay'umwuka, bikorane, byuzuzanye, ntagire ikibusana n'ikindi, mu izina rya Yesu. Gusenga kwacu gukorane, uko umwuka gukorane n'uko umubiri, mu mbaraga za Yesu, mu bushobozi bwawe Yesu. Asante Papa, ugize neza, habwa icyubahiro. Uyu munsi utwubake, umunsi wacu ibyo wubatsemo bidusohozweho, ubuntu waduhaye budusohozweho, mu izina rya Yesu. Utugende imbere muri byose, uganze, kandi turushaho kwibuka gusengesha Umwuka Wera. Urakoze Mwami, himbazwa Yesu none n'ibihe bidashira, kuko waduhaye Umwuka Wera, usingizwe. Haleluya! Yesu warazutse, biranezeza, ubishimirwe. Haleluya, haleluya! Shalom, shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mame Beneze. Mwibuke gukora subscribe. Shalom.